niyose ashimiwe bene data twongeye kubasuhuza abakunzi ba porogaramu yacu hanurira umunsi wawe uyu munsi turahagarara mu baroma kabiri umurongo wa cumi na rimwe ijambo ry'imana riravuga ngo kuko imana itarobanura abantu ku butoni ni wahaliluya wa munsi we uyu munsi udasanzwe aho uwiteka wahaliluya ari bunkorere ibitangaza nta kintu agendeyeho na kimwe wahaliluya wa munsi we uri umunsi udasanzwe aho witeka aho hareruya ari bundi emera amashimwe binyuze mu buntu bwe bwinshi ku ijambo rye ryambwiye ngo uwiteka ntarubanure abantu ku butoni ni wa hareruya wa munsi we uri umunsi witeka amfunguriye ijuru nta kintu ashingiyeho uri umunsi witeka amuhaye umugisha nta kindi kintu ashingiyeho wa munsi we uri umunsi udasanzwe aho witeka waharariluya angiriye neza uko amasaha yabaza kugenda asimburana uwiteka aragenda angirira neza nta yindi kondisiye ari yo yose hagendeyeho barohoma kabiri cumi na rimwe kuko imana itarobanura abantu uku butoni wa munsi we uri umunsi udasanzwe uwiteka wahariluya aranecereza aramuha akuvuza impundu z'agakiza aramuha ubutsinzi nta kintu na kimwe ashingiyeho wahariruya kuko uwiteka ni imana itarobanura abantu ku butoni ni wahariruya uwiteka uyu munsi arangirira neza arangotesha ibyiza wahariruya ari amakuri rimba indirimbo z'ishimwe nta kindi kintu na kimwe ashingiyeho hashingiyeho wahariruya kuko uwiteka ni imana itarobanura abantu ku butoni wa munsi we uri umunsi udasanzwe ndi bugendere muri feva y'imana idasanzwe uyu munsi ndagenda muri feva y'imana itarondoreka uyu munsi ndagenda muri feva y'imana wahaliluya idasanzwe uyu munsi ndagendera muri feva y'imana wahaliluya itangaje kuko uwiteka ntarubana n'abantu ku buto ni wahaliluya uwiteka rero aramuhamya ari byiza uwiteka wahaliluya aramuhamya bushya uwiteka aramushinjira aho zitari uwiteka aramfungura amarembo aho yari afunze uwiteka wahaliluya arambye ikivugo hejuru umwanzuro wa ngesatani kubera yuko uwiteka ni imana itarobanura abantu ku butoni ni wahaliluya wa munsi uri umunsi udasanzwe uyu munsi ni umunsi w'ibyiza uwiteka ari bungezeho wahaliluya atagize ikindi kintu na kimwe agendeyeho kuko ni imana itarobanura ku butoni mu izina rya yesu wahaliluya amen